ku mukino bafitanye ku munsi w'ejo imbere ya piramide ikeneye kwihaza igomba gutangira ishaka uburyo ngo yaziga yazigama impamba idafite se ni ukuvuga ngo impamba ni ukuyishakira aho yagiye ni ukurema isoko bya binini nkubwira ni hari umucuti wanjye ujye ujya Musanze bati se ko tubona ugiye wenyine ati njyewe rero isoko ryaremeye ibyo ndahahira mu isoko ry'i Kigali kandi ngiye i Musanze nta masoko abayo ati ningera i Musanze ndahahirayo aperi rero nayo irahahira mu Misiri ibyo by'impamba uyibwira ntubiyibwire njya gushaka impamba ngenda bindemereye nahahiye aho ngeze hanyuma rero Leonidas na mutangaza aji icyo turimo turibaza Leonidas na aperi igiye gukina gute mu Misiri hari na aperi dushobora kuza kubona ihindura aproche y'umukino uburyo bw'imikinire hari aperi izataka zivuga iki nta mpamba tujyanye dushake ibitego na aperi yugarira se ivuga iti twirinde gutsindwa kare yewe bikaba byanatuma haba impinduka mu bakinnyi kinisha inama se uranshaka kuganira ni ikiganiro zibaye inama cyangwa utanga inama na reality hari inama ariko hari n'ibishoboka vuga uti nubwo najya inama ariko dore ibishoboka mu mukino ni ibi cyambere nyibwiye ngo jya kwataka naba ndi kuyibeshya ndi kuyiryarya cyane ndi ndyarya naba ndi kuyiba naba ndi gushaka kuyibeshya izo ntabwo yagira inama yo kwataka nayigira ariko cyawabye inzira yibonye nta ntsinzi yabonye ariko nkurikije experience y'ibyo twabonye ubushize haba mu mikino bakinnye umwaka ushize by'amahire ni amakipe yahuye araziranye sibyo ntago aperi rero kwizi piramide natwe ko twayibonye wabwira aperi ngo genda watake ngo ndagucumuye genda watake ngo waba uri kuyohereza ahantu bayimerera nabi cyane njye nayibwiranire rero aperi mucuti wanjye muturanyi wanjye tubanye hano mu Rwanda genda witonde batagutsinda byinshi mu kwitonda rero ni ukudefanda kukorega n'ubundi n'umukino ubanza ni muri iyo mboni nawe ubibonamo ko ari aperi yakugarira njyewe numva nanjye ndi kuri urwo ruhande rwose na Leonidas ho numva ariko wenda rutaba ijana ku ijana kuko ntabwo ikipe igenda gutega amabondo bayikubite igarame urumva itagera yakora broke inyuza mikata ariko icya mbere igitekerezo cya mbere cyakaba ari ukugarira tutabeshyanye n'umukino ubanza njye mbona byara uburyo bwo kugarira aya kandi yararemye uburyo bungaye baruboneka ntibateye yabonye bwinshi ariko nta muzamu wabo yarakoze kurushaho ngo pavere inzira ni bucye ahubwo njye navuga ko umwaka ushize aribwo yatatse kuruta uko yatatse ubu ngubu nubwo bitandukanye bwo yabonye igitego ariko njye namutangaza gitwari twasesenguye mu gihe wari warwaye tubona umwaka ushize ubwo banganyaga ubusa ku busa nubwo nta gitego cyinjiye ariko wavuga ko aperi yagerageje kugera kwa piramide kenshi cyane ndetse mu buryo ubona bwabyara umusaruro nubwo icyo gihe nta gitego cyabonetse tugereranyije n'iby'ubu nubwo nyine imipira ibidasa hanyuma se mutangaza uravuga uti rero uri kumwe na Leonidas uremera ko aperi ari ikipe ikwiye kujya kugarira cyangwa se igitekerezo cya mbere yugarire ariko nitege nanone ngo ihondagurwe inatekereza ko nawe yabona igitego kuko kunganya ubusa ku busa ntacyo byayifasha hari impinduka mutangaza ujya ubona aperi ishobora gukora ubwo ndavuga mu mipangire y'abakinnyi niba koko ikipe yari ifitanye Kigali hari uvuga ngo irashaka ibitego bashobora byibuza kuvuga bati twongeremo abakinnyi bugarira cyangwa bakoreshe bariya ihindure icyo nakwita ni masyo doje ariko ikipe ari iriya ku bwanjye njye numva ndi umutoza cyangwa nubwo ntari we ariko uko mbibona mu mboni zanjye numva aperi ifite purani yahindura Leonidas sibyo numva yazihindura ite rero uyu mutoza n'ubusanzwe muri kariteze yavuze ko iyo ari hanze adefani sibyo Leonidas tugendana n'ibyo yavuze kandi nawe amaze gutsinda n'agatego kamwe mu kujya ngo bakamwishyure niwe wa defanse sibyo ubwo rero mu rwego rwo kwiga na none tureba amayeri ya ekipa afite n'uburyo ya defanda wa mugani wiwe kuko twabonye ko kugira atsinde biramusaba kubanza akica adiverisere bikagira mu minota wenda Leonidas 70 sibyo adiverisere yaba atarabona igitego nawe agahindura takitike ze kuko adiverisere aba yihonyaguye ashaka igitego ubwo rero ikipe ya aperi numva yabanzamo sisiteme batatu
cyagaragaye ngo nuko kajeje hano yabashe kwitabaraho n'abafana bamubwiye ati cunga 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 aperura yishutse cyane batatu bashobora kuyigutsinda kandi bavuge nyine wowe urumva gakondo gakondo akayihorera barayize ehe ariko ni ikipe yize video ya gakondo eh urumva rero aho kugira ngo ugende ufate mukanyuze guhengekeranya ruwangu mugiranye na suwane nande urumva wahubwo wageneye batatu sibyo ahubwo bagakina barwana bose guhagarara muri defense gute rero Leonidas numva uwitwa Clement Suwane na Yunus bose bakina muri iyo system kajeje urumva akaba yaba ari kuri uruhande rwa Kuruwa rimwe y'iburyo izamuka na Claude urumva kuvumburira kuri piramide ibyo ibintu idasanzwe ikina ibyo nakubwiye ngo sha na proje nakubwiye ngo nige kwireka uburyo nyiza kugukora icyambere cyo defense ya batatu mu Rwanda nikunze kugira ngo nakubonye urashaka kwirukanisha umutoza nkirukanisha se umutaraza uri umugome oya nyiza gukora cyane nakubwiye ngo kubagera ku butaka bw'u Rwanda ibyo bintu ntarabigeze ama winga yabo ikinage gukorera abana defense ni batatu batatu na kangahe tudakunda no gukorera n'abakinnyi bacu ntibayumva ni system yaba n'amakipe buraya yabayikoresha si benshi none se akaza nanone umudefanseri muri axe muri mediane akuriye abikoze asoza amacu nk'uko mbibona ndabona atakwiriye kubicukuza akini byo akini akini byo akinye rwose kuko ntana zikamwe uzataha uri umusabe gukenera ko angwa icyambere nibyo nabwiye mutangazaje nta mukinyi wari ufite umutuku utarakinye wenda ngo uvuge ngo uyu nguyu yakora impinduka yewe ngo nabikubwira gara Leonidas ah utara wari waravutse wakize aratuma impinduka kajeje urumva atabarwa na Yunus ku rwego ruhande rw'uburyo urumva Clement nawe atabara ku ruhande rwa Claude urumva ntuzi uyu nguyu Suwane aba ari umarika sibyo murax tangaza kubicokoza mediane byagaragaye ko Ruwanga yisanzura araba afite pressing y'umuntu witwa Dawuda na Dawuda ira bifasha Ruwanga gusigara muri zone ze zazindi yabazirikiyemo n'ubundi urumva bigatuma ashobora kuba ahuhite Lamine Ba ushobora kuba ya disibiwa mupira ashaka mujya ufite na Madusi wataka gukora pressing iyi urumva ngo Yunus arajya gufasha nde Yunus nyine aba yihengeka ku ruhande rw'iburyo eh baba we gute yakinye kuri kabiri ubwo ugitekereza ufite ni nkaho abadefenseri bagomba kuba batanu ariko babiri bajya imbere nyine bashobora gutera counter attack mu gihe bari muri counter attack barabajya imbere sibyo mu gihe bari mu kugaruka ku defender baragaruka muri amazone yabo ni ukugaruka byagiyemo se bagenda yo ryari uragenda wawundi uri muri excite y'ikuvura andi wawe aho kugira ngo ugende ufate ngo wowe icyo uvuga ntabwo umutoza muri consigne yabahaye ababwira kugabanya kwirukanka kujya imbere cyane mbikubwira rero Faustin Ruwanga ntajya ava muri zone n'umuntu amera nk'uguma muri defense niba garuka n'ubundi baraba bari bakiri babane bakiri inyuma urumva muri babandi baba winga bagiye Ruwanga najya ava muri za zone urumva ko ariko namutangaza n'ubundi nta wundi mukinnyi yashyizemo icyo yakora nyine nge no kuvanamo nuza we yazanye Suwane akuramo nvanamo Gilbert barafinda uza kuza muri ya minota 70 ikipe amaze kubura igitego na wayirukansa harya ubwo Gilbert wavuyemo ninde wakwiruka ngo ajye ku winga Claude ni wikinyo ngiyo yiwe ubwo uravuga mu fullback Claude na kajeje shamutangaza ibyo biragoherega n'ibintu yaba agiye kuvumbura atatoje ibyo urumva no kubyigisha abakinnyi mu cyumweru kimwe byagorane wowe ni mukanya nakubwira ko agiye kuzana nzotanga we urashaka kumwirukanisha wiruka neza kandi yarabikwerekaga mu mitekereze y'umutoza akunda gufunga sibyo ariko rero abakunda gukina ubwo buryo yego nubwo mubyita ko akenshi baba baje kudefanda akenshi hari igihe baba bavuga bati ubwo buryo bwa batatu bwa mukinnyi bagiye kwataka ariko ahanini bura defanse oya akenshi ahanini uzarebe amakipe ya defanse ya batatu batsinda bingazi siriya ya enteri se nyine bagakina amazone bagendera icyarimwe bagarukira rimwe wabonye kontra atake bakoraga kandi zabyaye umusaruro ariko nyine enteri biriya bintu ibi bikinnye umwaka umwe ibiri itatu ntabwo ari aperi ibyitoje icyumweru kimwe bisaba abo bantu bagenda bakagerayo nk'uko bavuga ba Claude bakagerayo ariko kugaruka
bakagira nubwo bushobora ubwo bwenge bw'umupira bufite ikibaza ubwo niyo babo batatu bari inyuma bafite ubusitire yo kuba bamenyana bakababikina aho nyine ni aha bano bakina babiri ari Clema ari Suwane ari na Yunus abo ni wowe kwakwibazaho cyane kuko nabyo bibapfanye kujya gukuvura ba bandi bari bagiye no kumenya kuvugana na communication kwa ushobora kuhura n'ibindi ariko none nkagubwira none ndase kubera ko Ruwanga ni umukino uguma muri ya zone niyo bakora counter attack Ruwanga n'usanga yarenze centre sibyo fote batanza agenda prefera kuguma ni ikipe yabanje ibi bigabo by'abanyamisiri cyane cyane burya bacungira ku mpande impande nizo ziba zicora nizo mpande niba nanjye nakubwiye ngo niba zigumisha uko zimeze ariko nicyo nyine uvuze ucokoje defense yawe yakse yawe ese barahagarara gute mutangaza ufite partnership y'ababiri utsanzwe uhagarika bamenyerewe muri kampani ninduri buje hagati yabo ese nari buze kwica ibyo Clema na Yunusu bari basanzwe bakina hanyuma piramide mu gihe yabonye ko ibyo mu mpande byanze hari igikine icomeka imipira wabonye imipira myinshi bacomeka aho aho niyo nakubwiye ngo Dauda sibyo nanuza na Tadeo Luanga niyo mpamvu bahari urumva ubwo niyo mpamvu nkubwira ngo twareba cyane ngira ngo kuri telefone yabonetse ariko se nanone ntangwanirenze gatoro ndasiri wangwanirenze ntacyo naboneka ntangwanirenze waramutse nawe ntiwakoresha bya gakondo se biri ntabwo araza neza turebe yaje ijwi riri mu kirere se reka Faustin arebeho neza mu gihe akireba urumva mutangaza nakubwiraga ntese ubwo buryo ubundi uri gutekereza nuba ushaka kumubyarira igitego cyangwa nuba ushaka oya nukubanza kubanza guterwa hakiri kare nugukumira ibitero byo mu kirere bya piramide niko reka turebe waba ugikomeza mutangazaje mu gihe dushakisha numva rero njye mpamvu nakubwiraga rero ndasi iyo ni defense anti-missile za piramide kuko mpamvu kubwira uno mwana niba mujugunya hariya baraza kumubunguriza mpira mu rwego buri kanya usanga ahungabanye mu minota 15 uri kuvuga kageje urumva na Claude ukunda kugenda n'imihondo ya buri kanya sibyo usanga nayibonetse hakiri kare ashobora kuba yaribona risike y'umutuku nk'uko yabibonye kuri match ya Berkane urabyibuka bajya kubatsinda urumva ubwo rero hari ibyo ugomba kurinda hakiri kare ariko Faustin yazanye impungenge avuga ati ibyo bintu batigeze biga oya kubyiga umutoza ko nagiye mbona avumbura ibintu bye no muri sangwe n'undasi nanone wavuga ko nanone aza kuvumbura ibi azane nzotanga se ahubwo nzotanga nakagegemo mba bahambiranye ku ruhande rumwe akenshi ubwo ariko abikora nyuma ibyo bikora nyuma rero abikore noneho abikore nyuma atatsinze yamaze kurya bingahe cyangwa yatangira yitabara birakomeye oya mutangaza n'ubundi uyu rugamba n'ubundi n'ubusanzwe rurakomeye igihe cyo mvuga n'ubundi na ya gakondo nibyo navuze na ya gakondo nubwo mubyita ngo yaratakaga na ya gakondo niyo kudefanda cyane burya na ya gakondo bakoreshaga nakoresha igihe sanzwe akoresha ahubwo ababwira ati mwugarire kurusha uko mwaba mwarigeze kugarira yego cyane ko twabonye ko hari n'uburyo abishoboramo mugerageze uko yagiye Tanzania akavuga ati igice cya mbere na Simba mbere yuko akora impinduka kibaye ubusa ku busa yego Simba sina piramide rega ibyinshi wakora n'ubundi kugutsindaho amahirwe irayafite biro viyasi za gutsinda ni nko kugabanya ni nko kubabwira ati mugabanye mwugarire cyane twirinde n'amakosa no gutakaza imipira hanyuma natwe uko tubonye uburyo tuzamuke icyo nzi cyo amakuru nashoboye gukurura Faustinho nuko banyire APR banyaba ariko apana aba tumve cyangwa natumva cyangwa telefone yawe kabaye mwe rumwe rumwe shyiraho gakondo bishop shyiraho gakondo yes cyangwa ni arimo ararikokereza aravuga ati mwana uge nini cyangwa natumva noneho yaba afite uruvugiro bimeze bite aho mu Misiri bimeze bite APR bimeze bite binyamakuru byayo biravuga iki abafana ba Alahiri ba Zamareke nta kindi bari kuvuga mu dutsindire icyo gikipe ntabwo gikunzwe tubari inyuma
gahunda zose zose zishoboka izo muzadukenera tuzabibafasha tubari inyemeshyi ikipe ntigikunzwe n'umudutsindira ikipe mukwabona mugishobora se leone gatara kubaza n'avuga ko arangije nka first half yo 90 arangije yasigaye indi second half yo 90 twakoze draw match ale uri mu decision ya mukino shot on target za kugera mu 8 ukazimwe gusa babonye bashyira fire nibyo tubona draw ariko ugendeye ku mupira decision ya mukino twameretaga byibura ibitego bibiri cyangwa bitatu urebyo occasion barafinda yagize one on one na gardien ukabona okazi ya mamadusi ngira ngo rero twari ko tuvuga ibindi ariko byabaye by'umupira nyine ubushanse nazo ziba mu mupira tukora draw ya kimwe kuri kimwe twari mu rugo nibyo ariko n'ubundi nano tumeze nk'aho turi mu rugo tumaze kugira abantu bafana bagera kuri 27 b'abanyarwanda hari abandi 12 batubwiye ko bashobora kudusanga inaha biga mu mashuri b'abacuruzi b'inaha hari abafana bazara inaza z'amarek n'ubundi piramide stiri ntago wenda tuzabatungana nk'uko twanganaga i Kigali ariko n'ubundi tuzatumeze nk'aho turi mu rugo ejo twabonye mwarakoreye ku kibuga cyabo ni icyabo cy'imyitozo cyane stade muzakiniraho jangwani numva bari kunyangira wagira ngo nako mbwa turabeshye ahubwo tuvuga ibivuga bitaza kongeramo nabino taza kutubera poro w'umucuru ukavuga harutundi tuntu bamujyanyemo kandi se bamwongorera mwuka byara ndetse hari umuntu umwongorera ashaka tugerageze babwire bayi ikibazo cy'ikirere katwezere kare cyazo cyatekereje kandi biba ngombwa na Faustino nawe akorekuye kuko yaratangiye kandi abaneka nagiye kakakorwa atagakoze ko gushimira n'uwamutegeye ngewe oya turacyafite ni cyo kumubaza ibyo kugira ngo azasubireyo ndetse nyafasha gihe baba bageze mu matsinda ugomba kwiteganyiriza igihe baba bageze mu matsinda nyine yes nibyo turakomeza tumugerageza ariko rero nidasi cyo twavugaga yagarutse Jankovic banze urebe neza Jankovic twumva reka tubanze turebe komeza ubwo buryo nitwamwumvaga neza sound sawa cyane niba ariho Jankovic twumva aha Jankovic tuzagira cya awe tuzaba tumeze nk'aho turi mu rugo yego ntabwo tuzaba turi 45 kuko twaba turi mu mahoro ariko n'ubundi stile hano bizaba ari ugukina ikabyumvane mu buryo bw'imifanire mu buryo bwa comportement zo mu kibuga nta kompleksi n'imwe nyamukandagira club giant nk'uko twita tuzaba dufite kuri uyu munsi aho twabonye mugoroba mwakoze imyitozo twakubazaga ni ku kibuga cya piramide cyangwa ikibuga cyabo cy'imyitozo ni ikibuga cyabo kiri hirya gato y'imyitozo kumva baguhangira ngo amategeko ya kafu kabivuga sinzi neza nimba ari byo ariko bavuga ko baguha umunsi umwe wo gukorera imyitozo ku kibuga uzakinira nawo nibaza ko uyu munsi ku masaha tuzakiniraho aribwo nshobora kuza gukorera kuri icyo kibuga cya piramide ariko n'ubundi ni ikibuga cy'ibyatsi ntabwo ari sentetike n'ubundi ni ikibuga neza tuzakiniraho niko kimeze Jankovic habaho ikintu abantu ba hano mu Rwanda cyangwa se no muri Afurika munsi y'ubutayu bwa Sahara amakipe atinya amakipe yo mu Barabu ntekereza ko no mu mateka ya APR qualification ntabwo irayikura mu Barabu nubwo atari ubwa mbere APR yabikuye qualification hanze ariko yagiye ibikora cyane cyane ku makipe yo muri Afurika y'uruhu rwirabura icyo kintu watanga icyizere ku bakunzi ba APR bagukurikiye n'abanyarwanda ko icyo cyamaze kuvaho kuri aperi ntabyo gutinya uruhu ndamubwira ko cyamaze kurangira mbishingiye mu byinshi icya mbere ndashingira kwa Darkonovic cyangwa ikipe ya aperi ifite urebye nka Pavel Nzira ukareba abakinnyi nka Ukrena ba Claude abakinnyi nka Oda ba Lamte make bamaze kugira kompetisiyo bamaze gukina ni ikipe cya kompetisi kuri oponenti uwo ari we wese ubwo bwoba bwa baza ko rero urebye na match yari uburyo uburyo comportement zaho hari mu kibuga nta complex n'imwe n'abakinnyi b'abasinya bafite tala bamaze kumenyera ama competition bamwe bavuga ikina ntabwo afuye gukina Osman uko de mbaye aracyamukenda muri defense y'amavubi Osman
ifite hantu nka abari abataka bose banije bakabura bitegwa imbere y'aba bantu bari lokali bro ubwo yagira complexe nibaza ko complexe nyimwe nayo Jangwani umuki EPR yose urayemera ni team uvuga utira komeye club giant ariko umukinyi uvuga uti uyu ngwasho bagukora akantu rwose agatanga qualification y'ukuntu mu minsi ishize avuga ati nko ku munota wa 77 papa mamadusi goal uyu munsi umuntu n'abakinyi ba pyramide bareba bakavuga wavuze uti nta bafana ni president wayo n'umugore we n'umwana we nta mukinyi aho ngaho bateye akoba nabo uvuga uti biragoye aho ngaho byavana n'amaranga mutima yawe tu simple makuru nkuko nakubwiye club giants ukiranga ugomba kuba ugira squad iri complete yuzuye urebye byaterwa n'amaranga mutima urebye umukinnyi nka Clema ukareba Claude Urwego ariho ukareba Kagege ukareba Lamine Ba ukareba Dauda ukareba Mamadusi habasigaye gusa kujyanwa n'amaranga mutima afite n'umukinnyi ukunda ariko mu bijyanye n'ubushobozi bo squad yose aperfect n'abakinnyi bafite ubushobozi bwo guhindura game igihe icyo ari cyo cyose byaterwa gusa wowe n'amarangamutima yawe akuganisha uyu mukinnyi ukundira ariko ku bijyanye na squad yo ni ikipe iri complete buri mukinnyi wari wese ngira ngo ubushize bamwe baririmbaga Madusi kuri Azam barafinda na ruboneka baza bakora difference ubushize nabwo nuko byagenze bamwe baririmbaga Dauda Mamadusi na Kupito Lamine Ba araza kora difference so biterwa gusa nuko abakinnyi baramuta ariko ekipe yo iri complete iri complete umukinnyi wa Peru wari wese afite capacity yo guhindura umukino igice cyo cyose aha cyangwa ujye uvuga ngo uri mwenyekiti wa wasemaji semaji la group stage uti group stage ariko nandi muravugira ikipe iri muri group stage hanyuma iyo kipe unavugira APR Club Giant nk'uko ubivuga ubwo yari iraho mu Misiri yatsinzwe ibitego byinshi ese Jangwani igihe wakongera gutsindwa ibitego nk'ibyo mwatsinzwe ubushize wagira intege zo gutangaza i Kanombe ugarutse sinzi nimba warigeze kubaho wibana wikorera imirimo ariko nimba utaranabigeze nge ngo ugira akadogo aba ibyo bita kujya guhaha mu isoko ugatunganya ibitekwa ukabishyira ku nkono bigashya ukagira igihe cyo kubyarurira ubu rero njyewe ndi guteka so iyo uri guteka rero wowe witeguye ko anytime ibiryo byashya ukarura amatsinda aka ariko natanashoboka ndimo ndateka anytime uzagabura ibiryo bishye ntabwo yukuye especially nk'ibiryo bindi tuzi kawunga bindi ukabikura bitarashya ari igihe bigutera n'indwara zo turi guteka rero zo kuwa gatandatu ariko bita nayo zo kuwa gatandatu ubwo nyine twakongeramo umuriro wenda ubutaha bigashya tukarura ibiryo bihiye turimo turateka twe nta kibazo bikokeje wasemaje tumuranga n'ubundi ibyo nyine nuvugira nibwo nari ntangira umwaka utaha navugaga ubwo ngiye why not ejo saa ya saa ngapi nawe ndi kuvuga nti mwenyekiti wasemaje semaje la group stage ariko n'ubundi ntabwo bizakoroka ni mwenyekiti wasemaje ngira ngo nabonye ko ikiranga umuyobozi w'abantu ni iki ni uko atanga oda bakayigenderaho nababwiye yuko iyi sezo gahunda dufite ari ukubangisha amakipe yabo bagasigara bari abasiporutifu gusa bakunda umupira ariko iby'ikipe yabo batabikora ngira ngo babibonye amainterevi yose bakora ntabwo bajya bavuga ikipe yabo bavuga iyo batavuze Azam bavuga Pyramid bavuga APR ubona ko ikipe yabo bayivuyeho basigaye bavuga gusa andi makipe babaye abasiporutifu ariko musemaji musemaji ari kunyumva ra arakumva musemaji nta gishyu urabuzanye n'ubundi nukangaranya abo bantu bavuga ko uzangisha amakipe yabo muri iyi sezo nutajya mu matsinda n'ubundi nta gishyu urabuzanye kuko n'ubundi ni kwa peri yahoze andi makipe n'ubundi ayitinya kandi iyatsinda nta gishyu urabuzanye rero nta ubuze ngo nta gishya wabuzanye kuko n'ubusanzwe wa peri barayitinyaga n'ubundi APR barayitinyaga aravuga ngo nutagera muri group stage nta gishya ubundi urakomeza ubu musi ari domicile nyine ukomeze wigaragura ariko uraho ngaho uri sangwa n'ubusanga uri star domicile ntabwo uza kuba ugiye mu matsinda ngo bakange ariko nashinze nimba yumvise statement yanjye ku kibazo Faustin yari yambajije nakubwiye ko
ndimo ndateka so ibiryo rero bishobora gushyira bitewe n'umuriro uri mu nkoko why not ushobora kuyajyamo why not bitakunda utankajyamo icy'ingenzi ni iki ni nacyo tugomba gushishikariza abakunzi b'umupira mwebwe mu bimazemo igihe mureba uburyo ikipe zubakwa ngira ngo Faustino Man City Pepe Guardiola kugira ngo atware Champions League uzi imyaka byamutwaye Klopp nuko muri Liverpool numva rero ko ntabwo bakabaye twigisha abantu bakamenya uburyo umupira utegurwa ukumva yuko gusitagura iyi sezo ngo ujye mu matsinda birashoboka kimwe n'uko bitashoboka Guardiola City igeze imwirukana bamuhaye time yubaka ibintu byo ko babonaga proje afite Klopp byari uko mujye muhugura mudufashe no guhugura abanyarwanda mubere ku ikipe proje igenda zubakwa nayo uvuze gutyo n'umufana ukumva yumva nyine ko ari kubona ntago ariko Faustino ntago ariko mbese irita zirambye cyangwa kugira ngo tutabyanti ntago babyubaka mu mwaka umwe Guardiola yafashe igihe muri Man City ubu site ni ikipe ya mbere ku isi yuvuze ikipe ikanganye mu kibuga ngira ngo abantu bose batekereza site ntago yabyubatse mu mwaka umwe bamuhaye time arubaka nibyo ariko bamuhaye kontra y'imyaka itatu akubaka mujya mudufasha murasobanurira n'abanyarwanda nimukagendere mu mujyi w'abafana gusa abantu wenda badasobanukiye umupira mwe murawuzi mubayemo kenshi mureba hanze uburyo ibintu byubakwa mwajya mudufasha mukanatwigishiriza abanyarwanda proje uburyo zigenda zubakwa zubakwa ise zishobora gukurwa kimwe n'uko cyangwa ni kuvuga nk'uwitereye icyizere cyangwa ni kuvuga nk'uwitereye icyizere ko tukuziho mubaze morale tukuziho morale cyangwa ni mubaze niba yaba yabonye ubutumwa bw'umugabo w'ingabo morale kuko nabikubwiye natangiye nkubwira yuko wogerini ni kamanyombani abayo first half y'iminota 90 asigaye indi second half y'iminota 90 numva rero nta kibazo turebye fusionema y'umukino wa ale uko wagenze nkuko nabikubwiye twanderitaga ibitego bitatu cyangwa bibiri okazi imwe babonye bashyize mu izamu nandi okazi babonye jangwani Leonidas arimo arakubaza Leonidas arakubaza ati ubutumwa bw'umugaba w'ingabo wabubonye nayibonye message ya fandesides nayibonye iravuga ngo iki ngo iravuga ngo iki iravuga kuri wayibonye nyine ntabwo najya bakinga afande nuko rero ibyo wivugisha byo kumbotsure kuturubaka turubaka n'insinzi abasaba ore nibyo nibyo nanjye natangiye nkubwira ko fusionema y'umukino uko wayibonye uko yagenze nta kibazo dufite ugenini ni kamanyumbani nta kompleksi n'imwe tuzagira mu kibuga ubwo i Kigali nabo baragutegereje ejo ariko nabo bazaba bafite urugamba ejo bazaba bafite urugamba nibaganire niyo revo nibaganiriraho niyo revo reka club giant igiye kuganira na club giant shimira bagutegeye n'ayo matsinda nagera uzakomeza ujye ugenda ntibibe nk'ibyo muri Tanzania ya santa kabisa grand fe oya arashimira pere shimira murashimira bagutegeye ntabwo aziko wenda waritegeye aravuga ngo ndikumuhera amahirwe ya mahirwe naguhaye ukayatera inyoni bakagusiga muri Tanzania ntabwo nagenda nashimiye ubuyobozi bwa APR bwadufashije kugera hano habanje kuba ibibazo bya visa ariko nabwo babashyiramo imbaraga turazibona twagiye nyuma dukenewe gatoya ariko turashimira ubuyobozi kabisa bwatubaye hafi mu bintu byose hakurya bwo kuza mu kutubonera ibyangombwa mu kutwakira ku kibuga no kutwereka amahoteli dushobora kubamo turabushimira tubikuye ku mutima kabisa uducungira umuntu witwa Rikari hari amategeko ashobora kuviyora ngo bakamusigarana aho yarimo arakumva n'ubu turi kumwe arimo arakumva ni wowe wakongoreraga ibyo uvuga mu kanya cyangwa ntitugushimira koza cyane amahirwe masa amahirwe masa turi kumwe asante asante kabisa namwe ikiganiro cyiza bavandimwe akaze cyangwa ubu nibwo yajya yaba umuvugizi ubundi njye sinari nakabyemeye umuvugizi basiga akavugira ariko rero urabona ko hari impinduka Leonidasi hari n'umuntu wabaza n'ikipe akavuga mbere nuko bagendaga ubwo ni nk'uko waba uri umuvugizi
mbere hari ukuntu bagenda wa leta utuye nk'umucyaro cyangwa utuye mu kindi gihugu ngo bakagira ngo birarangirira aho bitwara uko biboneye ya majye bagenda bahatana inkotanyi b'inkotanyi ku rugamba ariko cya bashaka intsinzi tumaze mwanwa busomye uratera ntabwo twatwa busomye Fostinyo usomerwa ntiruterwa Rwanda rwabuze na wabureba adushira aravuga ati na hantu tura yavuze ati bakinnyi ba PFC mwatweretse ko muri intare kandi mushoboye inama n'intego ni ya yindi cyangwa ni bya bindi mwarahize natwe bibuko nimuze duhigure abakunzi b'inkotanyi barategereje APRFC insinzi iteka no murabo shiriho iyo umuntu amaze gusoma ivanjiri rero arayisobanura itashiraho ivanjiri ryande itashiraho ifoto y'intare nyayo niko Fostinyo iyo umupadiri amaze gusoma ivanjiri hari igihe cyo kuyisobanura n'aya masomo baba basomye ya Pawuli intumwa akabiseseramo umwana w'ikirara akabibutsa inkuru y'umwana w'ikirara ibyo byagenze akaravuga ati ibi rero biratwigisha iki n'iki yego ubwo rero mutangazaje ubu butumwa burumvikanisha ko hariya warutangiriye hehe gutsinda ariyo ntego warutangiriye hehe nta busubizeho ivurine kugira ngo usome kuri ndise ivurine busubizeho abanza kwibutsa ko bakinnyi ba PFC ibyo mwatweretse mwatweretse ko muri intare kandi mushoboye aha icyo cyambere uwo murongo wa mbere kwibutsa kuri azamu ko mwatweretse ibyishyo wa mbere muri icyo muri icyo cyandikwa mu butumwa muri buriro biragaragaza ko ubuyobozi bw'ikipe ya APR bufite icyizere abakinnyi bijyanye n'ibyo bagiye berekana mu mikino cyane cyane uwazamu ibyo biragaragaza rwose bakabibutsa ko intego ari ya yindi ariyo gutsinda nk'uko mwatsinze azamu nk'uko mutsinda amakipe nk'uko APR itsinda iyo ntego niyo ya yindi niyo APR ihorana hanyuma si iri jambo agira ati mwarahize natwe bibuko rirakomeye cyane wongera ngo rirakomeye cyane uriho uburemere ni ukuvuga ngo ubwo abakinnyi ba APR n'abayobozi bayo b'ikipe ya APR bageraga imbere y'abayobozi bakuru b'ingabo bahize ko bagomba kugera mu matsinda ndetse yewe basaba n'amafaranga yo kugura abakinnyi bakomeye batandukanye n'aba APR yajyaga igura n'ubuyobozi nabwo burahiga ariko burahiga kuko baravuga ati mwarahize natwe bibuka guhiga k'ubuyobozi ni ukubaha ayo mafaranga nyine ni ukubaha ibyo muduhaye ibi twazazanye ni wo muhigo ubuyobozi bavuga ko ni ukuvuga ngo twebwe murasaba miliyari ok turayibahaye mwebwe rero muraduha iki turabaha kujya mu matsinda ngo kuko abakinnyi bo bahize bati iyo miliyari turagura abakinnyi ubuyobozi bwaravuze bati muduhe miliyari tugura abakinnyi hanyuma barabagura hanyuma ba bakinnyi nabo baje barahiga bati tugomba kujya mu matsinda ubuyobozi rero bute ok ngiyi miliyari ngaya amaprime turayasezeranye ngibi bla n'ibindi byose bitandukanye hanyuma namwe rero mwebwe muraduha iki kujya mu matsinda ngaho rero niho ubuyobozi buvuga buti nimuze rero duhigure ibyacu ntitwabibahaye amafaranga ni mwayabonye rero kirituma ariho tubere mideni hari uwatsinze kuri azamu tukamwima prime ntitwazibahaye ntihari kuzataha none mwebwe ko ibyo mwadusezeranyije mutabigezeho aho niho ruzingiye ati ubwo intego za APR nyine babiyasezeranyije ubuyobozi wa mugani wa Leonidas nibo baziziranyeho urumva ariko inyinshi ni ukujya amatsinda ariko gihe simbyemera kuko nzi ko ari ukubaka ekipe kutari urimo ababihigiye bayobora APR nabo bahawe amafaranga wigeze wumva babitangaza se ndakubaza ntabwo wowe wigeze wumva babitangaza babitangarije nyine ubwo buyobozi bari gutangariza agasikipe miliyari ariko mutangaza intego ya APR igira nazo none aranavuga ati intego ni ya yindi inkotanyi ni ugutsinda inkotanyi si ukujya hanze musuzugurike nyine ya gutsinda byo ni inkoni zo umwana w'inkotanyi akantu ntabwo muri kumva ngo ubuyobozi twarahize sinzi aho kantu ni nyine guhiga bibaho kuvuga ngo guhiga twabahaye amafaranga yose ariko guhiga iyo bidahiguwe se bigenda bite
uwahize ikigwari mu guhiga nyine ubutabaje amahirwe ugango umuntu utahize yitwa ikigwari umuntu wahiga oya utahize nta kibazo afite ahubwo wahize ntahigure niwe kigwari ubutumwa bukomeye rero ubu butumwa burakomeye cyane bisa naho biburiye aba bantu bahize babakinnyi babatoza babayobozi ba peri bashobora ku nibya gutangaza hagize impinduka zibaho ubu kidebe arabizi ko abayobozi bahize none yaryaga amafaranga y'abanda yari iki godi barabizi ntahandi nkubwira ntishara hari abantu byanze kunze kukutajya mu matsinda iriya miliyari izahaga muko byagenda kose ntabwo izaheraye bayibahabarebaga waruhari none se ubuyobozi ntibwahize bwahize kugira ikipe iryoshye ikipe iryoshye isaba iki gutsinda oya isaba iki nyine kugira ngo wowe muyobozi ushaka kuyubaka amafaranga aha amafaranga ubuyobozi bwarayatanze buyahande gutanga make buyaha ubuyobozi bwa peri abayobozi ba peri buyaha ubuyobozi bwa peri buyaha abakinnyi bitewe n'uko aribwo buri mu nshingano zo gukurikirana abakinnyi beza hanyuma n'abakinnyi baraza barakina ubwo nabo icyo basabwa ni uguhiga ubu gutsinda ubu ibyinshi ejo tuzatubigarukaho ubu utangaza abanza utubwire agahimbaza musikika cyari ya 300 atubwira ibihumbi bitatu kavuye kuri tuwasi akajya ku bihumbi n'inzu yanjye rega nayo yongereho n'inzu yawe ahubwo yabatera umwaka inzu ya rondazi yatuma mugatsinda n'umuyishyira mu mutwe abantu nibadahigura umuhigo nanjye nzaba mpari kandi mutangaza nzaba mpari rwose bikarifiye bitatu bishobora no kurenga byarenga se sinkubwira ko twese buri wese yawe nawe washyizeho nawe utarahigana ngo narongora wenda avuga ati nurongora ejo bundi nzaguha wenda bitanu igihe cyawe kizagera ntugere ku mushinga aperi yatweretse umushinga wo gushaka kugera mu matsinda azakwifasha mu mushinga wawe wifasha mu mutangazagi nturahiga gushaka ntigurebe ko nanjye ntaza guhiga ko na jamani yavuga ati mwarahize natwe turahiga ahubwo ndaza kureba utari buhigure biragenda bite umuhigo yahize aha hari ingaruka bari bamwe bizakora uko byagenda kose bigomba kugira iyi miliyari ntabwo izahera nguko rero ubwa pere ntituyisoreje aho se apere reka tuyirekere aho ngaho ibindi ni ukwifuriza amahirwe masa ejo turatuyigarukaho none tugenda tumenya amakuru ariko kuguza ibirori byaba biri i Kigali ndabaza hariya ngo kuryama ni saa munani apere isi igiye mu matsinda twakwica amategeko ndakurahiye hari utubari twakwica amategeko kamwe se tubiri se dutatu se ukoreye on siporo yagiye mu muhanda igiye mu matsinda none se rero ntidorabona bishoboka ngebyo ni ababihize nyine ubwo ugiye mbese ngeze njye birandeba nari mpari bajya cyangwa ujya mu kibuga ngebyo icyo ndeba nibahigure nibadahigura kandi babirukane gusa birukana abakinnyi bose ntabwo ibyo kubaka nawe intero yawe ni nk'iya CDS ntabwo ibyo kubaka ubireba ariko wowe wareba intsinzi y'aka kanya ariko Faustinho umuntu yaguha miliyari ukubaka ikibahima ukubaka akazu k'amabwabwa yaguhaye miliyari ariko se miliyari bayubaka mu bakina nabo ntabwo bubakisha amamiliyari bo ntabwo ujye ureba ntabwo ariko se abo bakina nabo ntabwo bubakisha amamiliyari wowe ntabwo warebye ba bandi baha amamiliyari ngo bubake amashuri bakubaka ibintu bipfapfanye icyo babakorera ariko uyu ni umupira ntagaragara amazu mutangaza umupira nabo hari abo bigiraho impakiti nabo nawe none se ubu umutoza wazamu ntiyagiye none se ntiyagiye yusufu dabo waba twamuhaye byinshi none ari gupfapfa no mu buyobozi bwayo yazamugiye gukora impinduka iyo ukoze impinduka zihese yagiye gukora impinduka kabisa yarijijije ariko mutangaza nta mpinduka ukeneye muri aperi mu gihe zazamu yatsinzwe n'ikipe iri munsi yayo ndakubaza ari piramide wabyumva yatsinzwe na aperi abatoza bakwirukana ariko aperi munsi ya piramide nta mpinduka ukeneye mu gihe aperi sinyishinzwe mutangaza mu gihe mbona ikipe ntahigeze nkaba mfite kuri benshi umuntu utajya no muri 18 nka pamu kandi yarangira odibo nkagira bacidiyemberi ibifaranga byinshi nabyo byongera hari abo byakoraho ntabwo byarangira gutya gusa mutangaza nanjye ndi muri iyo pozisiyo arijye ujejwe abo bantu nabasaba ibisobanuro kandi binaherekezwa n'icyo abaswahili bita camutemakuru ariko iyi kipe irubakitse kweri kweri ibi bintu ndabikunda abantu kabereka ko batagomba kugenda ngo bajenjeke nk'aho ari ubu izindi se ntabwo zubatswe aho izindi se ziba ziri aho ngo genda unatsindwe ngo nutsinde ngo utahe ngo uze tube tuganire ibyo ni ibintu ngibyo rero ibya apereka tutari gutegereza nk'ubu ngubu ibi ntibirabyara
IGP ni IGP sibyo aba yarabwiye police oya tujye tuganira ibi sibyo ntibiba byarabwiwe police none ziko kitwa babona umwe yose niba nange nkubwira dore ikipe yubakitse riri bari nk'iyi ngiyi mwese urabona IGP wa police yandika yavuga ati tubatumye intsinzi none se siyo mpamvu police nyine ihora mu rungabanga itagira hiva ngira ariko iyo ifite intego zayo izo kugira gute zo kwidagadura Hey, nuko rero nibyo mpamvu mbwira ni ikipe koko ndaravuga ubukaka bw'intare undakazana akazana inuka ariko ubu binyeretse ko ikipe yubakitse koko kurusha izindi ni igitinyiro koko burya koko iyi ni igitinyiro abantu bazajya mu kibuga babakinnyi bazajya mu kibuga bavuga bati batu ubutumwa bukomeye bwatugezeho hari n'abamaze kugurirwa amatike y'indege ngo bayishyigikiye i Kigali bazajyayo maze muzajya kubyina insinzi yitwa piramide okay so